Yasire bibi ni byishimo by'abakunzi ba Resport abakinyi bajye batandukanye kabisa. Itima Isaac wagejeje kugenda atera amashote y'amakompora kabisa agiye atandukanye. Ubona ko ari ibintu bimeze neza kabisa. Abakinyi bajye batandukanye ba Ndiaye kabisa, Kadime Ndiaye kabisa bajye witwara neza. Ubona ko ibintu ari sawa cyane. Abakunzi ba Resport bavuga ati uko byamera ko sikere tuzabatwari. Bayisense garufumba bakinyi ba Yusuf bajye batsinda ibitego bigiye bitandukanye. Ubona ko bishimye kabisa bavuga ati twebwe turabikurikirana na gatanu kuri gatanu. Kuba ngo rero twari kuri Kigali Pele Stadium. Ubona ko abakinnyi b'ikipe ya Resport bakomeje kuvuga ati ntacyo bitwaye. Rero tutari iyi ni introducing nyuma yuko ikipe ya Resport itsinze ibitego bine ku busa kabisa bw'ikipe ya Interforce. Rero twagenda dushimira abakinnyi bagiye bitanga kabisa bagiye batandukanye, ndetse n'umutoza wa fitness kabisa ugerageje kwitwa neza akaba atsinze ibitego bine nk'umutoza wagiye atoza iyi match. Asasana rero reka tujye no mu bafana tumenye se abafana bo baravuga iki, ese niki batangaza nyuma yuko abatoza bose nta n'umwe wari uhari, ariko ubona ko abakinnyi rwose bagerageje kuvuga ati reka twongere tugarure ibyishimo mu bakunzi ba Rayon Sports bagiye batandukanye. Ese ni ukuvuga ngo rero ni hano hose TV nk'uko twagiye tubakorera tubabwira tuti match tutayikurikirana, amaherete nayo mu kanya gato cyane araje agenda kugeraho gatanu kuri gatanu. Ni ibitego bine ikipe ya Sport itsinze nyuma yuko yatsinzwe n'ikipe ya Gasogi United, ariko bigaragara ati nta kibazo tugomba kugerageza uburyo bwose bushoboka. Ikaba rero igaruye ibyishimo mu bafana b'ikipe ya Sport. Manu rero nawe watsinze ibitego bigera muri bibiri agiye amasimbuye ba Licensing Rufumbo bagiye basimbura abo bita ba Petit Messi bagiye basimbura. Ubona ko bagiye bitwara neza mu buryo bugiye butandukanye. Ibitego rero bitatu batsinze mu gice cya kabiri, ubona ko bitanze umusaruro ku ikipe ya Sport. Ikipe ya Sport imaze gutsindamo ibitego bine kuri ubusa.
Kuko ngo rero ngo uko bimeze abakunzi ba Resport bavuga ati ibintu ni neza kandi acyo bitwa. Emmanuel Manu yaturutse Burundi ejo bundi ndanabibutsa ko Eritien Zenger uvumba bari babanje gukorana imyitozo mu Nzove bakorana imyitozo ariko baza kuba hakahusha bajya mu biruhuko by'iminsi mikuru ariko bakaba bonje bakagakora kuko ngo rero Manu agaruyemo iresport batsinzamo ibitego bitatu nyuma yuko agiyemo mu ikipe mu gice cya kabiri numva ko rero ikipe ya Resport ubu ngo bimeze neza abakunzi ba Resport twabarima gatima kandi namwe murabizi ko muri abasportifu ntimucibwe intege n'amagambo ya preza yagiye atangaza ahubwo mwe musigikire ikipe yanyu muyibi nyuma kuko nubundi ni gikundiro irakomeza gutsinda. Yes. Umaze iminsi wagitinga nka president w'abafana nk'umufana mukuru cyane ubumeze nkaho ari wowe uhagarariye abahurika. Uravuga iki ku magambo ya president Ya ntago mpagarariye abahuriga njyewe mpagarariye abashyushya rugamba ndi perezida w'abashyushya rugamba ba Resport ku rwego rw'igihugu ni njyewe perezida wabo ariko ni ukuvuga ngo nta birebire navuga ku magambo ya perezida Jean Fidel Wayezu kubera ko yabitangaje hari ibyo yatangaje byiza hari n'ibyo yatangaje bitari byiza bitewe n'uko hari abantu bamuteye umujinya kuko burya nawe iyo ufite umujinya ushobora kuvuga ibintu byinshi bitewe n'uko abantu bakurakaje kandi ubakorera ibyiza ni ukuvuga ngo rero hari byiza aba yavuze ariko nibyo byiza aba yavuze nibyo barimo gukora nibyiza ahubwo twe tugomba kumuba hafi tukagerageza ubujyo bwose bushoboka kugira ngo ikipe ya Resport ikomeze itere imbere ikindi ibyo yatangaje nibyo abifitiye umwanya ari mu buyobozi ni perezida wa Resport nanjye ndi umukunzi wa Resport ndumva nta byinshi nabivuga kubera ko niwe ubifitiye ububasha n'uburenganzira cyane cyane ko njyewe mpagarariye abashyushya rugamba ariko ndizera neza ko nta mushyushya rugamba mpagarariye ugeze utera amabuye cyangwa ngo ajye gukubita perezida yes. Ubwo se perezida yarakubiswe Oya ntabwo yakubiswe perezida ntabwo yigeze kubita bashatse kumwegereza oya bashatse kwegereza SG abantu batabizi bashatse kwegereza SG ariko nta muntu n'umwe wigeze kubitwa ariko ibyo byabaye perezida niwe ubizi ubwo ndizera neza ko ababishinzwe bazagera ubwo cyo menyere ko abahuriga arimo bakunda kwegereza abayobozi aho
urabivuga iki nta muriga wazajyana hari ahantu numvise oya abashushe rugamba magarerewe ku Rayon Sports bameze neza bari ku murongo niba banabizi na Perezida Jean Fidel Ruwaza arabizi ko abashushe rugamba ba Rayon Sports bari ku murongo bafite discipline kandi n'uburyo bahagaze ubu ngubu ndizera neza ko nta mushushe rugamba magarereye wa Rayon Sports oya ntabwo ibyo bintu bya murongo reka tubireke mushushe rugamba wa Rayon Sports afashe ikipe kuyitera inkunga kandi bimeze neza cyane Yes. First of all, reka mukonge wakoze neza cyane kabisa kuko wakoze akazi karemereye kugira ngo uje ku byapa naga ari ikintu cyoroshye cyane so kuba uri ku byapa oya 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 Okay, asansa na bantu rero batabisi neza Canal Plus twese muri kani twinjire muri kani iyi kani mo kuba ba Sadio Mane nge ni umufana wa Senegal nkuwa ngo rero twese muri kani urabizi ko na Canal Plus ifasha itera inkunga ikipe ya sport numva rero nkanje nkangunda match ni ngombwa byari ngombwa ko tugira ubufatanye na Canal Plus cyangwa se na company nkiri ikomeye cyane nkuwa ngo rero twese muri kani abonoma warusanganywe bakongereza iminsi 15 yo kurebera ubuntu numva rero abonoma ni 500 numva ari makeya nuko uvanga rero nubundi tere inkunga ikipe Rayon Sports kandi nanye numure